Ne umutwe we wanganya gutya mu kwezi kumwe akimara kugira amezi 9 upima ibiro 7 kanuka kagatsi bashyizemo karamanuka gutya babagana ha bagacomeka mu rura rw'inka yeah kuzanira iki kindi umuceri n'igitoki umuceri n'igitoki amashu ngorimba cyane ndi kangiye kusaba kabangare nge kusana umpewe sabana nang katata imba cyane ndi ikemeza cyo ni kimwe niko nawe yicuza niko nawe yicuza pasya koze agaciro nyako ngoririmba cyane agaciro nyako Bwana bivuze ngo mwimibere mwinzamwimibirya pfe nuko nkavuga ntubwo Imana yaramumpaye n'ikigeragezo cyanjye nyine ubwo buri wese agira igipimo cy'ubwo cyanjye n'iki yihangana yarabacanze yarabakaranze kugira no mu nzima Imana hagera uko nabaye muraka bahaguruka dusenga n'ejo bundi narahaguruka Tubahaye ikaze kuri channel Inzahuke inyura ijambo ry'Imana ubuhamya amateka agiye atandukanye ni muri urwo rwego rero dukora urugendo rugiye rutandukanye tugahaguruka mu mujyi wa Kigali tukajya mu ntara tukazamuka imisozi tukamanuka iyindi nta kindi kitujyanya ari kugenda dusura imiryango igiye itandukanye hari ifite ibibazo bitandukanye hari yuzuye amashimwe turakwakire kuri channel Inzahuke mwakoze nitwa barenga Marita nkaba ndi umumama w'abana babiri nkaba nsengera mu idini rya DPR Murari ni yose. Murari ndayifite. Ifa he. Nukubera Imana, nukubera gusenga. Kubera gusenga byose Epole yaravuze ngo dushobozwa na Kristo duhimbaraga. Aguhimbaraga Kristo ubundi ukamusenga kuzura mura. Cyane rwose. Tugusanze mu buzima butoroshye kandi bugoye umudamu maze kutubwira amazina yawe n'umu mama w'abana bangahe? Babiri. Babiri. Umuhungu n'umukobwa. Umuhungu n'umukobwa. Umukuru ninde? Umukuru yagiye ku ishuri uyo niwe mutoya. Umukuru afite imyaka ingahe? Afite imyaka 6 uyu ngo afite ingahe afite 4 afite 4 umwana w'umukobwa wakuze ufite vision ufite ibitekerezo byezo azazubanga nimara gushaka nange nzaba ngeze muri uru rwego none uyu munsi wa none wisanze muri iki kibazo turimo tugiye kuza kwinjiramo ariko ukiri muto watekereza nyiri muto nyine numvaga ko imbere yanjye ari ibintu byiza ntago natekereza ko nahura n'ibigeragezo ngo naje kubyisangamo waje kubyisanga ubyaye umwana wa mbere kumwe n'umugabo wawe mwishimye cyane murara ari murara niki wibuka muri icyo gihe cyaba cyarakunejeje uri kumwe n'umutware Ikintu nibuka se nyine nuko umwana twamwishimiye kuko yaje tumukunze nibyo nibyo nibuka byari byiza mbese muri rusange uwa kabira baravutse avukana ubumuga mwabonye hashize igihe kingana gute amezi icyenda mwagerageje kumuvuza twaramuvuje nyine yaramuvuje nuko ageze aho nawe arananirwa acika intege reka duse nk'abasubira inyuma mutangiye kubona ko afite uburwayi bwagendaga bukura gute nyine umutwe we wanganya gutya mu kwezi kumwe akimara kugira amezi 9 upima ibiro 7 ubwo rero mujyanye kwa muganga ba matransferi njya sehashika banyohereza hiruri umutwe barawubaga bambwira ko ari imitsi ijyana amazi mu mutwe yazibye arwara indwara bita hidrosofari baramufasha abaganga baramubuvuzi bw'ibanze batwereka ahantu niba ntacyo batwaye nta kibazo Spot ega mireke. Nyereka ahantu bamwe. Ni muganga yakuvuye. Nyine ukuntu gutya nukubera kuba wamubonye ahora yiyubitse niyo mpamvu ubona hano habaye umukara kubera akunda guhora yiyubitse ntago yica ahantu bamubaza. Uganaraga ndakabona rwose. Nakantu kagatsi bashyizemo karamanuka gutya babagana ha bagacomeka mu rura rw'inkari. Yeah, ubwo mbere yuko bagacomeka akazi babanje kujya bamufasha ngira ngo nyine bari baragasohoye agapira bakimara kukamushyiramo bari baragafanyemo n'akantu kameze nk'umutsi noneho bagashyira inyuma bagashyira bashyiraho ga
ya mazi avuyemo bakajya bayapima bakareba ukuntu ingano yayo bamaje kubona ko amazi agiye gushiramo umutwe wari warahombanye warabaye nk'ikivure kubera imitsi ayo mazi yagiye hejuru y'ubwonko apanura amagufa aratandukana hano hejuru rero hazamo amazi bamaje kumubaga umutwe wari tumera nk'ikivure gutya urabona ko hantu hatari hanasubirana ubwo rero ngiye gutaha bagasubizamo barahadota bivuga ngo Imana hari ikiri gukora hari ikirimo gukora umutwe usigaranye ibiro bine uvuye kuri birindwi hamaze kuvaho bitatu hamaze niyo mpamvu ufite morale nabibonye morale yo ndayifite azakifashije kugira morale mbona azakira musengere nka pasteur cyane dukomeze ubuzima butoroshye umutware muracyari kumwe oya nago tukiri kumwe yarigende yabonye umwana amaje kuri wenyine ashije amezi atatu amaze kwigendera cyane Yesu arabizi Imana irabizi ubwo nizi ko yabikoze nibanga nibanga ryanjye ntago namenye ndabyumva ariko ko kangusubizemo ibyo ngiye ngo ntakiba Imana itakiza ntakiba Imana itakitangira cyose kigira iherezo njya nkunda no kuvuga ngo hari ibihimwa n'iminsi iminsi ikaza ikavuha akaza undi munsi habaho kurira hakabaho ibyishimo umunsi simburana n'undi uko ubayeho n'umwana umeze gutya n'ujya ku ishuri ndagira ngo uduhe ishusho y'ukuntu ubasha kwibeshaho ukaba utaragiye kuba indaya nk'abandi ukaba nyine ngewe ukuntu mbayeho ndagenda nkarangura nk'igitoki nkagicuruza nakunguka igihumbi nkahira abana nkongera nkarangura gutyo ubwo Imana igenda imfasha kuko Imana igenda ibikora igacisha inzira nyine ariko nkabona icyo mbagaburira oya ntago njyewe keretse iyo mbonye wo musigira kuko atinya izuba ntago ajya ku zuba birumvikana ihangane ariko reka duse nk'abasubira inyuma utubwire uburwayi bukimufata abaturanyi umuryango uvukamo babyakiriye gute nyine uburwayi bukimufata nta kibazo mu rugo barabyakiriye aho mvuka bakajya banamumfasha ariko nyine abaturanyi bo baravugaga ati ni mwimibere azapfe cyangwa bamwe bakamutinya abandi babona muhetse bakamuseka kandi ari n'abakuru baranabyaye na n'ubu hariho n'abakimuseka kandi ari n'abantu bakuru bamubona bakamuseka bakubwiye ngo mujugunye cyangwa umwimibere yego barabivuze ngo mwimibere nzamwimibere ryapfe nuko nkavuga ntubwo Imana yaramumpaye n'iki gerageza cyanjye nyine ubwo buri wese agira igipimo cy'ubwo cyanjye ni iki komera nakundi nyine ufasha ngo mbiri imbere ngo nimba indirimbo ukundi iki ningaruka nzakuzanira iki uvuga cyane umuceri ngo nguki umuceri nzakuzanira iki kindi umuceri n'igitoki amashu ikindi umuceri ariko umuceri ushobore kuba weza umuceri nawe akunda umuceri cyane ningaruka nzakuzanira umuceri sha sibyo ningaruka nzakuzanira umuceri ufite imyaka ingahe ufite imyaka ibiri ibiri dukubye kabiri uri biramuzi biramuzi kandi harimo inshuti ye inshuti ye nizi musuhuze rero yakubonye rwose uyu ni inshuti yawe suhuza domine kuko suhuza domine adore nguye yarabonye moto suhuza domine nguye uramukunda ni inshuti yawe cyane uramusengera yego domine imana iguhe umugisha ngaho turirimbire nkuririmba ngo ndiho ndirimba ya ndirimba ndirimba cyane ndamufatira mikorofone ngoririmba cyane ngoririmba cyane ndirimba kangiye gusaba kabangare nge gusa numva wo sabana nawe gatatu
Himba cyane ndi ikene tuzuco ni kimwe niko nawe yicuza niko nawe yicuza yakoze agaciro nyako buririmba cyane agaciro nyako birangara se ngaho uririmba abana babaye agize imyaka ingahe agize imyaka ine yayujuje kuri Noheli irambona Crispo yayujuje kuri Noheli anniversaire ya ni kuri Noheli kuri Noheli nzagusura yego ngira ngo yego kuri Noheli nzakuzanira gato ngusure n'abana nzakuzanira abana urumva tunakuririmbire ngengo yego abana b'insara abana ngo bice abana zakuzana abana muririmbe sibyo muzaririmba uzabigisha indirimbo ngo ndiho ndi kumwe n'umwami wanjye reka rero dusatira ku musozo mwebwe mwe mudukurikiye iyi famiye murayibona umubyeyi uri kumwe n'umwana urwaye bimeze gutya ariko akomeje kwihangana ndetse no kwizera Imana reka tube hafi y'umuryango wabona umuceri urumva ko uyu mwana agakunze umuceri n'igitoki n'ibiraye byose birashoboka hari icyo wakora kandi Imana ikaguha umugisha ufite umwana ufite babiri wabyaye batatu abana bawe nta kibazo bagize ibaze umwana wawe ariwe warwaye gutye mbese wabigenza ute waba umeze ute wa mubyeyi we ishyire mu mwanya w'uyu mubyeyi umutware we yamaze gusiga uhita umbwira weho uko waba umeze numara kumva uburwayi cyangwa uburemere bw'uyu mumama n'ikibazo arimo hari icyo wakora reka nkubaze ikibazo cy'amatsiko ufite telefoni ya WhatsApp Oya ntayo ngira ariko mfite telefone iri muri Tigo Cash. Iri muri Tigo Cash. Ngaho babwire nimero. 072-39-31-919. 919. Imana muri irahari kandi ho muri kumwe nawe. Nta kibazo. Tudashoboye Imana irabishoboye. Nta kibazo. Kandi maze gukuraho bitatu n'ibindi bizagenda bivuga. Nanjye ndayizeye ubwo ntegereje ikizankorera. Mbere yuko dusoza rero hari ubutumwa haba mama. Hari abahura n'ibibazo uko nabisomera nk'abasazi. Ni icyo wabwira abamama muri rusange. Nyine icyo nababwira ni ukwihangana. Iyo ikigeragezo kije njyewe kubera nari ngambwe nsenga ngo Imana iguhe ikigeragezo zashobora kwihanganira. Ariko nanjye bikimbaho nyine ntavuga atari komana ubi iki kigeragezo abonaga nzagishobora ngeze aho ndabyakira numva ntacyo bimbwiye pe gusaba kwikora na tukura hakora akazogera kaza nako ukagakoraho comment share ku bandi kugira ngo inkuru igere ku bandi ubudushyigikiye ba hafi uyu mubyeyi nawe witekerezaho ari we ufite uyu mwana hari icyo wakora nimero wazumvishe ziri kuri Tigo Cash unadutumye nabwo twabagererayo mu izina rya Yesu amen